Nkwereke. Bwarayanze. Sinakubwiye ngo ndagukunda, ntago nkukunda. Ikintu nakundaga ni uko kuzimu kwawe. Nanjye sinkukunda rero. Reka reka, ariko yampaye inka rero, ariko urabona ukuntu kashwenetse imbere y'umuhungu ra. Nutampa amafaranga, ko kuzimu kwawe Ntayo. ndakugwamo nona. Yampaye inka rero, chérie. Uri kuntera ubwoba. Uzi ko yaramwishe we? Koko ubu uratinyuka ukanyuraho utanansuhuje? Kugusuhuza ni itegeko? Ariko reka nkwereke, ubundi wambonyemo iki? Wambonyemo akabwa kawe? Wambonyemo iki? Harya tuziranye gute, nyibutse? Ntabwo tuziranye. Twumva nakwibagiwe. Uri kumva wanyibagiwe? Uri kumva wanyibagiwe? Cyane. Nkwiyibutse? Witwa ndi hano? Reka nkubwire, si wandiriye amafaranga? Amafaranga agenda atese kandi. Oh. Ntuzongere kunyiba. Kubera iki? Oh. Ubutaha ujye ubanza unteguze. Ego, ndahumiriza nanone, ntabwo Bwa kabiri. Ntabwo nongera kugusoma ntari. Okay. Ngaho reba. Oh. Urabizi ko dukundana se? Ndabizi. Ubundi njye ndashaka ko tuzakora amakwa ane. Ane? Ane yose. Ubwo se mu byiciro bingana gute? Tugomba kubipanga. Ni ukuvuga ngo tuzakora ubukwe bwa mbere, twumva tubuhaze, twongere dutangire bushyashya, dukore ubundi bukwe. Wowe urimo urambeshya. Amabukana atari sawa. Ntabwo uri kumbwiza ukuri. Nibyo. Ngaho basi mbwira uri sérieux. Ntabwo nakubeshya. Ngaho reka tuzakora abiri, sibyo? Oh, abiri tungana gutya, n'indi tuzakora dufite abuzukuru. Yego, hari icyo byaba bitwaye? Aho ngaho nawe sawa. Wenda kwemera. Ko nakohereje amafaranga umbwira ngo ugiye kuza, kutaje? Wayamaye mfite ikibazo ntigikemura, wagira ngo ndeke gukemura ikibazo nawe mfite se? Okay, kutagikemuye se, byibuze ngo unambwire ko wagikemuye, ahubwo ugakuraho telefone, najya nkuhamagara ukankupa. Telefone nakuyeho si iyanjye se? Hari ubwo wayinguriye? Amafaranga Ushaka yanjye kumpa ayandi se urayanyishyura? ahubwo? Amafaranga yanjye urayanyishyura? Indi uyakwishyura? Se we, bari abantu nawe wababonye, ariko batangiye kare rero, njye sinabyitaho. Oya, ariko wikomeza kubataho umwanya, bareke. Mpaye inka rero, ariko chérie, urabona uriya mukobwa ntashobotse. Cyangwa wamukunze? Sha, ntabwo namukunze urabona. Reka reka, ariko yampaye inka rero, ariko urabona ukuntu kashwenetse imbere y'umuhungu ra. Nge ngo uhamagare, ngende mfate imiti nkwe, ngire gute, nzi ngo Nuko ngiye wari urwaye. ngo nzi ngo ugiye kuza. Reka nkwereke, amafaranga yanjye urayanyishyura? Indi uyakwishyura? Ntabwo uri buve hano utayampaye. Indi? Wowe. Indi uyakwishyura? Hari undi uri kubona hano turi kumwe? Uranyishyura, nuzi nutayanyishyura turabirangiriza hano noneho. Uriya mukobwa ni inshinzi, ariko njyewe ukuntu mbibona, urumva bigaragara ko uriya mukobwa ashobora kuba yari atwite inda y'uriya musore, noneho umukobwa akaza kuyikuramo, yamara kuyikuramo, noneho umusore akaba ari kumubaza impamvu inda ye yayikuyemo. Kuko urabona ukuntu umusore Ahubwo afite umujinya. Sweetheart, ntabwo uri kubireba neza. Ahubwo uriya mukobwa afite kuba yaramuteye inda akamwihakana, byarangiza umukobwa yamara kumubyara, umuhungu akabona kumugarukira, yari yaramwihakanye. Ariko Birashoboka. dore amahane y'umukobwa, ariko urabona ukuntu ukifata mu mayunguyungu we, wabibonye? Erega n'umubyeyi aba ari kurengera umwana we. Uriya se, uriya ni umubyeyi ko mbona se akiri muto? Ibiki? Reka nkubwire, njye nanga umuntu unsuzugura. Ugiye kunyishyura. Ugiye kunyishyura. Ahubwo reka mubwire akantu. Ugiye, umva, ugiye urananyishyurira hano wowe. Nuramuka undakaje ntarakara, biraza kuba bibi. Urakare, urakare. Urahitamo kumpereza amafaranga yanjye ukayashyira hano cyangwa ukayanyishyura mu bundi buryo. Ntayo nguha. Ubwo rero uriyemeza ujya hano uyanyishyura. Inde? Wowe. Aha, ariko ubundi turi Yampaye inka rero, chérie. Uri kuntera ubwoba. Uzi ko yaramwishe we? Bwarayanze. Sinakubwiye ngo ndagukunda? Ntago nkukunda. Ikintu nakundaga ni uko kuzimu kwawe. Nanjye sinkukunda rero, icyo ni cyo kimwe utazi. Ugiye kunyishyura rero. Nutampa amafaranga, ko kuzimu kwawe Ntayo ndakugwamo. ndi. None. Ariko wenda birakari agakobwa ukuntu kigize. Si baretse kubyitaho, chérie. Ariko urabona bitakomeye wowe? Ah, subireke, bari kutwicira ikiganiro. Baramutse bicanye rega, chérie, reka nkubwize ukuri, baramutse bicanye natwe twabigenderamo, turi hafi yabo. Ariko Yampaye inka, chérie, uzi ko amukuyemo nyababyeyi? Siko urumva umutima. Abo ngo se bajyanye ababyeyi. Na kiyokotsa ye baba, mbega umukobwa mwakabyaramo! Reka tuvangaha twigendere. Oya. Basi. Chérie, buretse turebe, ntabwo ariga napfa kugenda. Kandi reka nkubwire, niba mushaka amahoro. Amahoro, bikore ku mahoro rero. Ndakubwiye ngo ahubwo usongere kunyegera. Gikobwa ra. Chérie. Uzi ko Reka tugufata ntutugire. Oya, chérie, buretse, uzi ko mukuyemo nyababyeyi? Turaguma. Amukuyemo Abo ngo se nyababyeyi. bajyanye ababyeyi. Nako iyo kotsa. Tugende. Yesu we. Chérie, oya, nanone ntago nava hano. Urabona uriya mukobwa ibintu Turaguma akoze. se dukurikiye. Oya, reka uriya mukobwa aze njye nkwereke. Oya, ngwino tugende. None urabona umukobwa yakora ibintu Nawe nka se biriya? agutwike. Oya, buretse. Agutwike nawe. Oya, ariko buretse. Please, mbabarira. Oya, humura, ariko humura, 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 chérie, humura, ntacyo dutwara. Mbabara, Uriya tugende, mukobwa ndakwinginze. Buretse uriya mukobwa aze. Kugeza ryari se? Buretse araje, reka turebe. Ntabwo umuntu yakora ibintu nka biriya rega ngo ugende gutyo. Umuntu ushobora no gutanga amakuru. Ngaho basi, ndakwinginze, reka tugende, ngwino tugende. Sha, buretse, Nawe chérie. se wagira ngo akugire kuriya? Oya. Ese Oya, uri ntacyo antwara, humura, chérie, ntacyo antwara. Oh. Ntacyo antwara. Ntabwo nshaka kukubura nawe. Ugiye kujya muri bino bintu. We, bite byawe? Wabitaye, wabitaye, ego ako bite? Oya mwana, ubonye we, ntubonye ibintu akoze? Bite byawe? Biriya ni ibiki ukoze? Yabise. Ese Nta kuntu wambaza utari kumfata. Oya, ntabwo ngenda inkuriya, ariko uriya muntu ni ibiki umukoze? Si wowe umutwitse? Okay, ngande kuriza Erega akaboko. twari twakubonye tukurekura kubera iki? Ahubwo se polisi itaraje? Ha? Ngaho nawe reba ibintu ukoze. Iriya si grenade umuteye? Byose birakureba, yaba ari Oya. grenade, itaba ariyo, ibyo ngibyo birakureba. Oya, ugomba kudusobanurira, kandi biriya bintu ugomba kubibazwa. Oya, murekera iki, chérie? Ntabwo Umusobanurira namureka. iki ariko? Ntabwo namureka. Ibintu akoze se ntubibonye wowe? Iriya si grenade umuteye? Ma, reka no gukomeza kunjagaraza rwose. Oya, njye ntabwo ibi nabihishira, ngomba guhamagara polisi. Ugakora iki? Arega watangiye kare, twakubonye umwishe tureba. Reba ukuntu ahise Uzi amera. kuko uri gukomeza umfata, ariko uri gukomeza unca n'imbaraga ahubwo. Oya mana yanjye, none wagize ngo ngende uriya se? Bimeze bite? Vipi? Ko uri hano si ko wamufashe vi? None se oya, buretse se, uramuzi se? Ndamuzi. Uyu mukobwa uramuzi? Ni umuturanyi. Uramuzi neza? Ndamuzi, ni umuturanyi. None se waba ni abasirikare? Oya, ntabwo ari abasirikare. Dore ari kugenda atera abantu grenade, reba uko ageze uriya musore. Biriya bintu niwe wabikoze? Niwe wabikoze, man. Niwe. Oya, njyewe ntabwo ndimo, reka nigendera. Ahubwo ntimuzigera muvuga ko tunaziranye. Kandi wari uvuze ko umuzi. Oya, ntabwo tuziranye. Uretse mpamagare polisi. Akusereka ngo Oya. aho gutwara ibintu gahoro. Ehe. Ubundi ibyo bya polisi urwamagana ni iki? None urabona biriya bintu wowe wabirebera gutyo gusa? Kiriya ni igihano, ni akanyafu nari ndi kumukubita. Akanyafu k'iki ku buryo watwika umuntu kuriya? Nagira ngo yisubire. Akanyafu ka grenade se kabaho? Ese grenade wayikuye he? Ahaha, none biriya ni ibiki wamukoreye? Nyine reka itonde, ahubwo musubize uko yari ameze, hanyuma noneho ureke kuvuga ngo nagira ngo ni grenade namukubise. Grenade barazigendana muri iki gihugu cyacu? Ngaho bikore turebe. Ubundi se wamureka agakomeza kumera kuriya? Oya, ntago twabyemera. Okay, reka mbikore.